jezi kipe ndetse na polo t-shirt urumva ujya mu myitozo ya Rayon Sports ujya mu bikorwa byose bya Rayon Sports ufite invitation ya VIP n'ibindi bimwe na bimwe so ibyo nibyo Rayon Sports yo faringa so kugeza ubu kugeza kuri ubu ngubu ku muntu ufite iyo aho ngaho kugaho kwa rutambitsemo byo ni ikintu gikomeye niba koko bazabona umufatanya biko nako igabanyizwa kubafatanya bikorwa ba Rayon Sports n'ibyo bakora bingana gute kuko amugana umuntu agomba kumva nzari mibari hari igaragara kandi tomoya utari gusa ngo nguza wazagabanyirizwa bitanditse bidahari anamenye n'icyo azagabanyirizwaho gusa ide muri rusange yacyo nge navuga ngo ni ide nziza ni gitekerezo cyo ubundi bye VIP mu Rwanda imikino myinshi ari 2020 wenda mikino ishaka 2030 ugiye kureba ubwo ikipe kuko akimikino 15 ya championnat kongera wenda ndi igikombe cy'igihugu nk'ibiri cyangwa itatu n'imikino ya gishuti mu Rwanda ekipe kugira ngo yakire muri sezi imikino yenze 20 biragoye niba yo VIP ubwo ushanzwe kugurita 2020 ni 2400 wenda uba wishyuriye icyarimwe ushobora kubonamo jezi replica jezi ukabonamo polo t-shirt nazo zitarenza nk'ibihumbi 150 ari ebyiri ubwo turimo turabara si 150 ushobora kujyamo hari afite ukagira nk'ibinyobwa n'ibinini uruvugiye kubara haba harimo no gutera inkunga iyo ekipe yawe barimo no gutera inkunga iyo ekipe yawe nkunga ubuguzi y'ibihumbi 100 wicara rero ahandi ku ruhande nawe hari ikintu kinini nafashije ekipe ariko ni uburyo bugoye ku maclub adafite na mastad uburyo bwa season ticket ya nacyo ni kimwe kuko abafite za stade ibyo tubona ku mugabane w'Uburayi hari na place yawe n'ibindi hari byinshi bafaringa gusa ni uburyo bwiza bushobora kuba bwakwinjiriza amafaranga kuko ikintu cyo kirimo kimwe cyiza nk'ubu mu gihe Rayon Sports igaragara nk'ifite imbaraga mu ntangiriro za saison cyangwa se ibyo biri ku murongo biroroshye ko none ushobora no gutegura yaba no kuri Rayon Sports bateganya ku wa mbere ugasanga wenda ntibabuze abantu 10 cyangwa 20 baguze season tickets izo ni miliyoni 20 ububonye nabonye deza nka former president wabo n'umuhungu we ngo bayi mu bambere basiguse baguze tikibyiri urumva na amafaranga babagwa bita kurundi ruhande bikanatandukana na cyakintu cyo kuvuga ngo abantu nibatanga amafaranga gusa abantu batanga amafaranga gusa wabiteguye neza reka twizere ko wenda ubwo babyizeho ejo presentation nabonaga imeze neza wabonaga bisa nkaho biri ku murongo igihe biteguye neza ekipi igatangira itsinda biba byoroshye ko hari bamwe mu bakunzi b'iyo ekipi bashobora kuba bateranya bakaba bayigura hari n'ababa hanze y'u Rwanda ushobora kuvuga ati wenda nguze gold nguze cyangwa se silver nguze bronze nigure wenda abantu 5 bazajya bajya kureba cyo kwigurira abantu bo mu muryango we bakunda iyo kipe Rayon Sports ibi ngibi biruta mu byukuri kwa gusabiriza kwa ama ekipe yacu na kwakurira kwa mikoro make ama ekipe yacu ahorana kandi hari uburyo bwinshi tugenda tubigaruka hano cyane bwo kuba wabyazamo umusaruro abakunzi bawe atari bya bintu byo kuvuga ngo muratanga yandi y'ubunyamuryango ukipi gutegereje kwishyura 5,000 ku muryango ugasanga incomes z'ama ekipe yacu ziri limite ni naho rero havamo bya bindi jari ko tuvuga ngo ama ekipe yacu arakinnye iki kintu gikoreye mobilisation Rayon Sports ntabwo yakiburamo amafaranga mu by'ukuri yatangirana aka kanya ibatangira champion niba tuvuga ati iyo gold ya miliyoni hari abantu batangiye kuyigura hari abantu 10,000,000, 20,000,000 karikira ayo mafaranga yabayinjiye muri Rayon Sports iyo y'ibihumbi 100 abayigura ntabwo 100,000 gutyo gutyo amafaranga aje ingunga imwe ako kanya jado ntekereza yuko kuri fideli yagira ibyo mukemurira ayabonye ari ingunga imwe aje kurusha uko yategereza ngo nzakira Rayon APR nzabona 60,000,000 utanazi kuzagira uri en forme amafaranga bayagira guta yo wateganyaga ntuyabone ndimo ndabyirinda kubijyamo kubera ntabwo ubona atari iki ndimo ndabyirinda kubijyamo po na patre subjectif cyane ariko ari kwa gatanu
club igira uburyo ibaho sibyo club igira ahihurira na banyirayo banyirayo nayo biterwa n'icyo amategeko bagenderaho ahitamo babacyo club igira hihera ikagenda itera intambwe kimwe mu byo jarike yavuze uburyo bumwe sinzi niba abantu banabizi buryo nibwo buryo bwinjiza bike uburyo bwo gutungwa n'amafaranga yaje ku matike buriya ku yandi maclub uburyo ku yandi maclub nibwo buryo bwinjiza amafaranga make ku bandi bafite ibibinjiriza ubu n'uburyo ikintu cya mbere ushingiraho nuko wateye ntambwe igikorwa remezo cyawe nibwo buryo bwa mbere iyo ukigitira rero ukajya kugurisha umuntu kugera kuri miliyoni y'amanyarwanda make sure ngo iyo mikino uzinjiza aho ngaho uyifiteho kontrole kuri icyo gikorwa remezo nawe ufite amasezerano bagiranye na nyir'ikibuga kuko ejo niza nkazi uyu munsi nyir'ikibuga yavuze ko nta winjira nkazi uyu munsi nyir'ikibuga yavuze ko nta modoka iri bwinjire kandi we wambwiye ko iri bwinjire aho bibi kibasa ubwo amasezerano abapfuye si byose nibyo bintu byibanze gusa nanone ubona uburyo buri moderne kandi bwiza kubitekereza nibyo n'ahandi barabikora ikibazo no kumenya ngo habanze iki imbere yo kugera kuri uru rwego nicyo kiza kuba izi stade mbona zihagarikwa umunsi ku wundi ejo nibakubwira ko yahagaze ukajya gukinira hatari parikingi warayishyize mu muntu muri diri wagiranye n'umuntu biraza kumera gute kugira igikorwa remezo cyawe byo ni ikintu gikomeye n'intambwe ikomeye ariko mbona yuko wenda no kuba utanagifite intambwe cyangwa n'ukuntu bihagaze ubu kuri Rayon Sports gusa ni igitekerezo cyiza kuko ikirimo kiri positifu kandi gikuru gihunze kugarukaho watera inkunga mu buryo bumwe cyangwa se ubundi ariko responsabilite ya mbere yo gutunga ikipe ni banyirayo ubwo buryo rero abayobozi baba batekereje bwo guhuza banyiri ikipe n'ibikorwa by'ikipe nta cyabusimbura ni attempt nziza cyane igisigaye ni ukubinoza bijyanye na kondisiyo ufite aho ngaho iwanyu ibyo abandi bashobora kuba bakorera mu nyubako zabo no mu mastade yabo ushobora kuba uyu munsi wowe ubizanye hari aho ushobora kubona bitanduga neza ariko iyi niyo nzira byanze bikunze niyo nzira yo kunyuramo rwose kugira ngo uhuze ba nyir'ikipe aribo bakunze n'intuza aho rero bikajyana nanone no kwagura ibikorwa dufata urugero hari tiketi jari kambwiye bashyize muri Prika Jazz sibyo niyo gorte ariko ndakubwiza ukuri aka kanya ziri ku isoko amafaranga azabyara Rayon Sports ntiwabona uko angana reka mfate byibura muri iki cyumweru batangiye kuri uyu wa mbere hano mu Rwanda hari replica jerseys za Rayon Sports ahangaha ku bwinshi ku giciro kiri abordable no muri karite zitandukanye uburyo muri iyi minsi bafite akamwemwe ibyakwinjira ntabwo wabona aho bikwiza zagurwa cyane ariko nazo buriya nazo nimutekereze ko ni si byinshi ari kini zinjiza ariko si byinshi ntabwo ari byinshi ntabwo ari byinshi byafasha oya ziza biza gufasha ni yanyongera nta wanga inyongera ubundi buriya hari ikintu kimwe kiba ari cyiza hano ariko kitaba cyiza hariya mu kindi gice sibyo oya kitanakorwa hano nese nk'ubu ngubu ni urugero umucuruzi w'amakoti Kigali nonaha y'imbeho yunguka kimwe n'umucuruzi w'amakoti mu majyaruguru y'u Rwanda akonja kuruta niyo mpamvu bigusaba kwiga teri ukamenya ubu buryo hano bano bakoresha ese mbuzanye wenda kuri kino kibuga mbuzanye hano kuri noteri y'iwacu baraza kuduza kuduha umusaruro ushaka ikazanye ingingo nziza cyane n'ikintu cyo gutekereza no kuvuga ngo
mfite igikorwa gishingiye kuri siporo cyitwa Rayon Sport. Mm. Sibyo. Mm. Hano muri uru Rwanda uyu munsi muri Afrika mu bushobozi bw'umunyarwanda mu bihari ni ibihe bikorwa bicuruzwa. Turumvikana sibyo. Ni ibihe bikorwa bicuruzwa bishoboka. Iki gikorwa nagishyira ku isoko gute? Namukorera nkakuramo amafaranga. Sibyo. Nagishyira ku isoko gute? Hari ufite ubushobozi bwo gushyira ku isoko ikijumba yagishyize mu isashi nyayo yakikoze ku buryo utazana kumenya ko ari ikijumba. Ariko we kuvuga ko wakihingiye kikaba gihari udafite ubwo bushobozi bwo kugikonfeksiyona ngo kigere kuri ubwo buryo. Wasanga nawe uramutse ugihase neza ukagishyira ku iplato nzima kiri buze kugurwa kubera ko ari bwo buryo buhari muri ubwo bushobozi. Nibyo yavugaga rero. Ni context ikiri cyo ni kimwe wa wundi wa confectionery cyakijumba kubera ko abifitiye ubushobozi birumvikana kaza kubona inyungu nyinshi cyane. Ariko nawe wagihase neza ukagishyira ku iplato wagiteguranye isuku yawe uraza kubona amafaranga ka memo atandukanye na wa wundi ukigikura akakijyana ku isoko kigikura akakijyana ku isoko. Nibyo kwiga gusa ni move nziza hari icyo ushobora kuba wakuramo. Reka dutegereze turebe buriya tuzagira umwanya wenda tuganire byimbitse kuri kino kintu tuve twareba niyo ngo kwiganiraho umuntu yagize anavuga ngo mu ma club yacu ni ibihe bikorwa bicuruzwa bishoboka muri sport hani wacu aho tugeze ubu. Ni ibihe bishoboka hanga bitandukanye no kwizera ku byizava ku kibuga. Yes. Muryango ni ibihe bikorwa bishoboka njye ndacyatsimbara kuri kimwe gishoboka. Nubushize twakigarutse ahangaha tunakemeranwaho uretse kubaza Rayon Sport hano muri Kigali yiza kuba nuko wenda n'igihe kitabibemerera kandi sibo bagenga indangaminsi nta wabibaziza. Ariko iyi ni club imwe Rayon Sport Kiyovu Mukura Etincelle APR ana ma equipe na mbere yo kujya mu mahanga cyangwa se kujya kuzana abandi hanze ana ma equipe turune imbere mu gihugu mu gihe cya pre-season ishoboka cyane kandi kaba yakwinjiza ikintu bara ni kimwe ushobora kwicara muri business kavuga uti ngiye gushora wenda miliyoni 5 mu gukora ticket kubyamamaza kuzikora izi season ticket kuko mobilisation electronique mobilisation n'ibindi n'abaraza kuzidistribuwa byose kuko ushobora kwigeza hari ukigeza hano ugasanga ziraguzwe mobilisation byose cyane ndibe n'abantu baza kubimfashamo wenda n'urugero ngiye kumira nshoremo miliyoni 5 sibyo nindangiza bino bina tension ari ukuntu abantu bicara kanabanga ikintu kirakunzwe ngo rero nanga ibintu bimeze gutya biba bisaba yuko ubijyamo witonze. Ni n'ikintu gitunguranye kubona ko nk'ikintu cya season ticket uyirunchinga ukayinaga hanze utamamanje no guca no mu media houses ubanze unarebe na feedback by the way izavamo uci mu bantu bose ubanze ufate umwanya wigisha abantu kuki umuntu agomba kugura season ticket bigere gutse bitandukanye ku munsi ejo twagiye kubona tubona ejo bundi mbona press conference ya Rayon Sport ejo kubera akazi kenshi njye nahamaze umwanya muto ariko mpageze ndebye unako abantu benshi nyine ntabwo bari mu kwita babyumva neza season ticket ko si umuco dutumenyere dusanga tugira hano iwacu. Abantu bagiye bifuza kenshi kuba bawukora ariko ntibikunde bikananirana. Ngiye kubona mbona nicyo kintu barimo kuronshinga season ticket. Hari igihe rero ushobora kuironshinga ugasanga feedback ntabwo iba positive wagakwiye kubanza ugasa nk'ukora test ukareba wamara kubyiga wamara kunaga hanze ukavuga uti ni urugero we naciye miliyoni 5 season ticket kuri season ya mbere wenda I expect ko nshobora kubona nka 20 millions cyangwa se 30 millions zivuyemo wenda ni miliyoni 20 ubonye tuvuge z'inyungu n'urugero niba ugize miliyoni 20 kuri ekipe nk'iri populaire hari icyo ziza kongeraho kuri bije yawe kuri yayandabura ukavuga uti ngiye gufata umuntu wenda twumvikane muhe uburenganzira mu gihugu kari we wenyine uzagurisha ibikoresho ibirango bya Rayon Sport ko burya nanone naga ibintu ekipe yose izabyirundaho ngo ariyo ari ibikora ngiye gufata umuntu muhe uburenganzira
bwo kugurisha ibirango bya Rayon Sport, ibikoresho byirango bya Rayon Sport.